Siwe mbaza? Sinzi. Kwihangana byaranze ndayanga n'ukuri. Kingura ndahageze. Kinguzi barirangije. Waje. Mbega wowe, mbese ko watinze. Shana agiye kuza bose nyine ahitaza. Bitese, ni byiza. Umva nagiye kuza sha bose ahitaza. Ariko gusa bya mbere byiza ko yahansanze. Sha nyine urumva byari kuba bibi yatagusanga. Ahubwo susi. Gusko bose ampaye hariya ahantu. Navugisha ukuri? Arampaye ngo mpagure da. Ukahagura? Nyine urumva aje ari kuri telefone avugana n'umuntu. Ari kumbwira ngo namushakira umuntu wo kuhagura bintu byinshi nyine. Byumvise mutambwirana. Bose wahanyihereye nkahagura. Ubwo se ufite ibifaranga byo kugura ahantu ibintu nka biriya? Jasmine rwose nyine urumva umva hari hantu tugira abakiriya tugira amadelegasiyo atandukanye aza kuhiyakirira ku buryo n'igihe bamwe bajya baza bakansaba nk'ibintu tudafite ahita njya kubishaka ahandi kandi urumva iyo ngiye kubishaka ahandi nanjye hari icyo nsaguraho ibindi byo sinabivuga wenda byo biba byibaza ariko muri izo ntuze zose niho nanjye nkura akantu urumva ubwo rero ako kantu niko nagendaga mbika nashiraho n'umushahara wanjye nabimubwiye rero mubwira yo mfite mubwira ko mfite make numva arabyemeye gusumva atari byiza yese nanjye ngo waranyenze kumva ari gushaka ifaranga byo kwibikaho sharapo na kwanza aho bindire tuganire Sam, how are you going to be with Sanze zama sano wikanda none ndikumbaza icyo yabaye ntashaka no kunsubiza. Zama wabaye iki? Iseza akanyuse ubone ikiragi. Ari ku nyine ntacyo nabaye da ntacyo nabaye pe nuko mbonye mumbaza ngo se nabaye iki nanye ngakeka ko byibuze wenda hari icyo ntaba nabaye ariko ntacyo nabaye pe. Kure? Ariko zamu Kusigaye mbere usano dafite ubwenge Ubwumva ibintu ucurikiranyije koko Ubwo sibyo nkubaje nibyo nsubije bihuriye he Uyu mwana ntarwa yahubwo Ma ubu si ibintu none turabyita iki Urabura kubanza ukambaza What? Wambwiye. Wewe usikiye nubikaze? Sana. Mvuze kwa mutipe wari serio one? Sana. Wow. Kongs. Thanks. Mva. Nagiye kubona mbona Tevida. Ni byiza rwose. Ariko rero nawe ubanza tutabanye neza. None si giye wahereye mbira umusheri wawe arenza guproposa ntaramubona sinzashiduka abana gutwaye ntabizi mva nawe ra none se kazi udahari gusa Brandine ni buhora agira amahirwe yo kumubona n'ubu yari ari hano none se bagiye sha hari ibintu usheri agiye kungurira ariko ambwiye ko bari kugaruka. Okay, ni byiza ubwo ndagira n'amahirwe yo kumubona. Yego.
gusa nyine nanjye hari icyo nanyije ngo tuganireho. Kuva nagera muri kariya kazi hari umutipe wanyisirisimbyeho, mva umutipe aranzengereza. Ubwo uzi ko ejo bundi nagiye kubona nkabona ntereye ivi ngo arashaka kunyambika impeta. Uvugisha ukuri? Sinzi, kwihangana byaranze, ndayanga ni ukuri. Nanga naranze ariko na n'ubu ntarashirwa, na n'ubu aracyambwira ngo nimubwire igisubizo. Ntabwo narinje mugira inama mva mwemerere cyangwa nkomeze ntegereze Austin. Ariko Austin wawe nawe Austin ntajya kuvamo. Kunda ugukunda. Nangize ngo wagiye kandi ngushaka cyane. Ubaye iki? Ba bantu bashaka kunyishyura amafaranga barambwiye ngo ninze, ariko ngo ubanze utsinyire hano. Wow! Ugiye kwishyura? Sana ndebe. Mama, ndi gukererwa, nshobora gusanga bagiye. Wowe urasinya hano. Aha ngaha hari izina ryanjye. Uhahuronke mama. Urakoze cyane mama. Ndekanduka. Urugendo rwiza uhaho uronke. Yego ni ukuri. Wow, umukobwa ugira umurava ni ukuri. Ndagukunda gusa. Rega no kubana n'umuntu ntakunze nabyo birababaje. None si ukunda usa utagukunda? Nacyo ni ikibazo nyine. Umva na B, hamagara umuhungu umubwire ko wabyemeye ko mubana. Ureke ibyo ngibyo uri kwigira. Cyakora byo Jasmine, kunkunda ko mba mbona ko nkunda, kuko niyo turimo kuvugana ubona yatwawe, mbese sinzi gusa ariko nyine sinzi kumva ntazi. Umva, kunda ugukunda ahubwo muhamagare umume muvugishe. Alo? Bite byawe? Sheri, mu biki se ko numva usa nkaho uri bize?
ngo ahubwo se wagiye ryari ko nari nzi kuri Kigali ahubwo se uzagaruka ryari naha umva ubwo ni ubwo ukuze kumbwira tuvugane hari icyo nashaka kukubwira oya wowe ni ubwo ukaba ari bwo mbwira tuvugane ntabwo nabikubwira kuri phone mbega wowe kuko byose utamumaye ngo umuvugishe umva ndumva ari bize ngo arimo aragendagenda ngo ari gushaka maze mwana ubwo ari Kigali ok nakunde ego arabe blandi yes oh my god ça va chérie wanjye umusize he ariko si nawe umugabo we musize hano hanze ari kwitaba telefone araje nanyize ngo warugize ngo baramwibye se nta niki byinshi giye kuba ari danje abana mutwaraga araje narumiwe mana pia shiri wowe i Kigali